Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Uyu mugani ni amagambo avugwa n'umuntu ugaragaza gucika intege mu rukundo iyo abonye uwo akunda atamwitayeho. Iyo rero utengushywe n'urukundo afashe icyemezo cyo kureka gukomeza gukunda, nibwo wumva agize ati: "Koko gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba." Wakomotse ku mwami Yuhi Mazimpaka ari ku ijuru rya Kamonyi ahagana mu mwaka w'1700. Ni hagati y'1669 n'1699. Nk'uko tumaze kubibona mu mugani urangiye, umwami Yuhi Mazimpaka ni umwe mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba ibyiza byaba n'ibibi. Yarangwaga n'ibintu bitanu ari byo: ubusizi, ubusinzi, ubusazi, uburanga n'ifuhe rikabije. Ibisazi bye rero ntabwo byahoragaho, ahubwo byageraga igihe bigakabura, kandi ngo byazaga iyo yabaga yanyweye urwagwa. Nyuma urwagwa rwaje kuba umuziro ku bami b'u Rwanda bitewe n'ibyo rwakoreye Mazimpaka. Ibyo bisazi bya Mazimpaka kandi nibyo byatumye yica abantu benshi, kuko cyaziraga ko babaha umwami nk'uko bigenda ku bandi basazi iyo badashaka ko bakora amahano. Ni muri ubwo buryo umuntu wazaga kumureba agakubitana n'uko amakaburo ye yahagurutse, yaramwibasiraga we ubwe cyangwa akamutanga agapfa. Mu bo yatsembye mu ikubitiro akimara kwima ingoma ni urubyaro rw'umuvandimwe we Nyagasheja. Barwaniye ingoma, Nyagasheja atsinzwe ahungira i Gatsibo mu Ndorwa, maze ahera ko arimbura urubyaro rwe rwasigaye mu Rwanda. Nanone nyuma y'urupfu rw'abavandimwe be babiri bari bahuje ise, ari bo Ruyange na Rubibi bakunda kwita impanga za Mugunya, aba basore b'impanga bicishijwe na nyina wa Mazimpaka ari we Nyirayuhi Nyamarembo abagambaniye, bituma Mazimpaka arimbura abakono benshi, nubwo nyina ntacyo atakoze asaba umuhungu we kunamura icumu. Nanone kandi Mazimpaka yishe urupfu rubi abagore be babiri b'abacyaba, bakaba baravaga inda imwe, ari bo Kiranga na Kihundi. Bishwe bacaniriye urutare maze barubashiririzaho Mazimpaka ubwe ahibereye, maze bapfa nka kamegeri. Nyuma ariko ibya Mazimpaka byaje guhumira ku mirari ubwo yicaga umuhungu we Musigwa amurasha umwambi ku manywa y'ihanga agira ngo ni umujura uje kwiba nijoro. Kuri abo yishe haje kwiyongeraho guhunga kw'igikomangoma Rujugira wari wararazwe ingoma, ndetse Mazimpaka anatanga nyina Kirongoro ngo yicwe, ariko abagombaga kumwica baramuhisha aho kumwica. By'umwihariko ariko ubwo yamenyaga ko ari we wiyiciye umuhungu we Musigwa, yarababaye cyane, niko guhimba igisigo cy'intashyo y'abasigaye cyitwa Singikunda Ukundi. Icyo gisigo hari aho kigera kikagira kiti: "Singikunda ukundi, ibyo nkunda ntibinkundira, aho kunkunda birampunga bikigira kugungika kure. Gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba." Maze rero abantu bendeye ku magambo y'icyo gisigo aho yavuze ngo gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba, maze bayahindura umugani. Abantu b'ubu, cyane cyane abasore batengushywe n'abakobwa bakunda, baravuga ngo gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Uyu mugani rero ushaka kumvikanisha ko ishyamba kimeza ryabona imvura cyangwa ritanayibona ntacyo biritwaye, kuko ridashobora kuma nk'imyaka. Bikaba ari n'uko bimeze gukunda umuntu utagukunda. Urwo rukundo ruba ari imfabusa nk'iyo imvura igwa mu ishyamba. Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Gukunda utagukunda ni uguta igihe. Urebe hasi ahantu handitse subscribe niba waramaze kuyikora, twikomereze. Nusanga hakiri umutuku uhite ukandaho kugira ngo utazajya ucikwa na videwo zacu kandi zanyu. God bless you, see you again.